wabaye munsi mu ba Yakobo usiga tutambutse Yorodani. arakoze cyane Sankara kuri ino ndirimbo nziza cyane ivuga iti nzababaza ubwoko bwanjye mwishe nzababuza kubera umushumba muri ibirura nicyo ashaka kuvuga. nagira ngo rero rwose mushimire dutangire kino kiganiro noneho radishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Tufite saa sita z'amanywa n'iminota 5 isaha za Washington DC, tukagira saa 12 z'amanywa n'iminota 5 isaha z'i Paris n'ahandi mu Burayi bwo hagati, tukagira na saa 1 z'ijoro n'iminota 5 isaha z'i Kigali mu Rwanda. Turi kuwa gatandatu tariki ya 24 Gashyantare umwaka wa 2018. tukaba rero twabateguriye ikiganiro mu by'ukuri dukomeza ikiganiro cy'ubushize mu gice cyacyo cya kabiri, ikiganiro twahaye inyito agatsiko k'abatutsi bategeka FPRDMA ikabona gate abahutu. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wakibateguriye, nkaba kandi mbashuhuje. Muri kumwe kandi na Dr Theogene Rudasingwa, perezida w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nagira ngo rero mufungure mikro, ndayiburetse gato mufungure mikro Theogene. Umva Joseph fungure. Ndakumva cyane mikro nafunguye. Ndakumva neza murakomeye mwiriwe aho ngaho mu Bufaransa. Muriho mukomere ubwo ndagushuje nabi wowe kandi nshuze abakunzi ba radio ishakwe bakomeje gukurikirana ibiganiro, bafite n'ibibazo byinshi ndetse n'ibitekerezo byinshi urabizi kundusha nibyo wirirwamo. Ubwo turabasuhuje kandi tubifuriza gukurikirana ikiganiro neza no gukomeza mbese kuduha icyo batekereza kuri ibi biganiro tuba dukora, kandi byose bigamije kubaka u Rwanda no gusana imitima y'abanyarwanda.
ndagushimiye cyane rwose, kimwe n'abantu benshi bagenda banyandikira bashimye ibiganiro byawe, harimo iki giheruka bavuga bati koko ibyo mwiyemeje ntimurya indimi, ibyo mwiyemeje ntimureba ngo ubwoko bwanjye ngomba kubuvuga gutya, ngomba kuguyaguya aba extremiste baburimo, ibyo ntabwo ari byo bikuranga. nagira ngo rwose mu mwanya w'abatwandikiye ndi bubone wenda akanya ko kuvuga ibibazo bya bamwe na bamwe, utubazo duke bagiye baza mu by'ukuri, ibyinshi byari ugushima. Igiciro cya kabiri cya kino kiganiro, mbere yo kugira ngo tugitangire hari inkuru mbi cyane, inkuru y'ubupyisi. Ni nayo mpamvu twatangije iriya ndirimbo, inkuru y'ubupyisi bwa FPR-DMI, aho iherutse rwose kwica impunzi z'abatutsi b'abanyekongo bamaze imyaka irenga 20 ku butaka bw'u Rwanda, kandi bagiye baza ku buryo akenshi batabaga banabishaka, babaga babihatiwe mu by'ukuri, babitewe n'urugomo rwa FPR-DMI mu ntambara zinyuranye yagiye ikora muri Kongo, bityo benshi bakava mu byabo bagahatirwa kujya ku ntambara. harimo abayikoze kera bafasha FPR, ariko yabituye nabi cyane, ikomeza nyine kubabuza uburyo, kubateranya n'andi moko yo muri Kongo, ku buryo ibibazo birakomeye. aho rero bamwe bari muri za Karongi hariya, harimo baherutse kujya kuri HCR, kuri Haut Commissariat des Réfugiés, baragenda noneho bakambikayo bavuga bati turashonje, tugiye kwicwa n'inzara, muturebere ukuntu ubuzima bwacu bwarushaho kumera neza, cyangwa se mutuhinzira twitahire tujye iwacu. bamwe bakavuga bati mbese aho gupfa dushonje twapfa twariye tugahura isasu arigira itakugeraho. niko bavugaga mu biganiro binyuranye. bize kugeraho rero noneho igisirikare na polisi barabagota rwose, babuza kugemurirwa, noneho kuko ubundi abo bari muri greve nyine bajya nko ku 6,000 bari aho ngaho nyine bagiye mu myigaragambyo, ariko abasigaye inyuma, kuko ni inkambi y'ibihumbi hafi 18, abasigaye inyuma ubundi barabagemuriraga. bigeze aho ya polisi n'abo basirikare bababuza kugemurirwa, baraza barabagota. kandi harimo n'abana batoya, harimo abagabo bakuru, harimo abasore, harimo abagore, abo bose baraza barabagota. harimo n'utu twana inzara iratwica. barangije rero ejo bundi tariki 22 noneho barabarasa, bajya mu byo kubarasa rwose. Kwica impunzi nyine ni ibintu byabaye umukino kuri iriya leta ya FPR-DMI. barabarasa, babanje kuvuga ngo hapfuye 5, bigeze aho hapfuye 10, ndetse ubu ngubu baremera 20, ariko abantu bose baravuga ko ari benshi, 70 wenda n'ijana ntiribuze. Bagendaga batunda nyine uzo kuntu bakora iyo bica abantu, ku buryo ubu ngubu nyine abapfuye n'ubu ntibaramenyekana. ni ishyano, ibintu bose abantu bariho barandika za HCR izo ngizo mu by'ukuri zikora nka Loni nyine, ziriho ziravuga ngo ibintu ntibikwiye, ariko nk'ibyo bisa n'urwirutso mu by'ukuri. agira ngo rero muvandimwe Theogene twifashishe audio ya VOA y'ijwi rya Amerika yo ku itariki ya 23 baraye barashize impunzi. iyo audio baravuga ko ibintu byagenze, noneho birumvikana turayamagana ayo mahano, ndetse tuzabikora birenze ibyo ngibyo, turayamagana. ariko rero reka tubanze twumve uko VOA bivuga nyine, wakurikiranye kuva ibyo bibazo byatangira byo kwigaragambya, wabikurikiranye mu ijwi rya Amerika, ukuntu abivuga ejo nako tariki ya 23 iryo shyano ryo kubarasa ryaraye ribaye.
mu Rwanda polisi y'igihugu yarayegirukanye ku ngufu ku biro bya HCR Karongi mu burengerazuba bw'igihugu impunzi z'abanyekongo zari zimaze iminsi 3 zihakambitse. Umunyamakuru wacu Claude Ganza Munyamagana yakurikiye iyi myigaragambyo kuva igitangira kuwa mbere araduha inkuru irambuye. Mbere ya saa sita byagaragaraga ko abapolisi bari biteguye urugamba bategereje gusa isaha nyayo. Bari mu muhanda Kibuye Kiziba aho batangiriraga bashyiraga ibikoresho n'ibiribwa bari bamaze iminsi 3 bakambitse ku biro bya HCR ishami rya Karongi riri hafi ya Nyamisha burenze ku bitaro bya Kibuye ahateganye neza n'ikicaro cy'intara y'Uburengerazuba. Wari umunsi utoroshye na gato ku mpunzi kuko bari kuri ibi biro batabashaga guhura n'abari hanze. Usohotse ntiyari yemerewe kwinjiramo kundi ku mpamvu yari yo yose. Ni ibintu bavugaga ko ari ugushaka kubica kuko nta byo kurya cyangwa ibyo kunywa, serivisi z'ubuvuzi zari zahagaze n'ibindi byose nkenerwa bitazaga kuboneka batagiye hanze y'ingando barimo. Kuva tugera hangaha ntabyo kurya baduhaye kandi badufungiye inzira ntituhaye tuja guhaha. Nimbaga aribo tuzoza dutuma hariya ku isoko bari kubitubwira bakagenda bakatuzanira ibyo kurya. Bakwiriye kutureka tukagura ibyo kurya mu gihe bataduhaye ibyabo. Nagafuka karimo imigati batugemuriye nkabitsa hariya ndabinginze mwambabara akabana bari kurira kari umugati ngiye kuzana umuntu umwe nimumbona nzanye ikindi kitari umufuka urimo imigati mwemere ko ninje. Birangiye bambwiye ngo mbare iminota 2 mbavuyeho. Ubwo gahunda yabo no kutwicisha inzara. Twagerageje gusaba HCR ngo idufashe itugaburira abana baratunanira. Ababyeyi barapfuye, abana barapfuye, twe turabaza nuko tukibwa gutya nta musore urakoze ikiryo mu kanwa n'abagerageje kurya n'abana bari ejo ariko nungu bawanyukuze barambaraye. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ijwi rya Amerika yagiye kureba ibyavugwaga ko abapolisi batangirira mu nzira baturutse mu nkambi ya Kiziba bagemuriye ababo bari ku kicaro cya HCR Karongi. Ni amakuru twasanze ari impamo kuko twahasanze umubare munini wiganjemo abakobwa n'abagore bicajwe hasi ku nkengero z'umuhanda. Imbere yabo hari abapolisi basaga 15 bafite ubwirinzi buhambaye bigaragara ko bambariye urugamba. Aba bagore n'abakobwa bari bicajwe hasi byagaragaraga ko hari ibyo bapfunyitse nubwo tutabashije kureba ibyo ari byo kandi tukaba twangiwe no gufata amafoto cyangwa kuvugana nabo. Zaba impunzi zakumiriwe mu mihanda cyangwa zari ziri mu ngando zose byazigaragariraga ko amaherezo abashinzwe umutekano bataborohera. Ibifaru bazana muri abantu 600 ko tarabacengezi akaba nta mwunda dufite akaba ntacyo twitwaje ko mubibona ukagira Imana mwe. Ubwoba bwari bwose. Ubu ni ubutumwa Madame Mukeshimana Clemence Vice President w'inkambi ya Kiziba yatanze amasaha nk'atatu gusa mbere y'uko inzego z'umutekano zari zisanzwe zibagose noneho zibinjiramo. Turasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'uko adahwema kugira neza, nk'uko adahwema kubera maso abayoboye, turagira ngo natwe nk'uko turi mu gihugu cye adufashe tubona uburenganzira bwacu, abashe kudukemurira ibibazo kubera ko turabizi ko ni inyangamugayo, ntituzi neza niba ibintu biri gukorwa abizi. Nk'umubyeyi kandi dufitiye icyizere wabashije guhagarika jenoside mu gihugu cye ntabwo yakwishimira ko ibintu nk'ibi bikorerwa mu gihugu cye. Itotezwa, kugirirwa nabi bimeze gutya. Turasaba rero kugira ngo iyo kabyara n'ubundi natwe tureberere ibiremwa muntu biri ahangaha bye gupfa bizira ubusa. Ntabwo byatinze uko amasaha yicumaga. Mu masaha 11 z'umugoroba igisirikare n'igipolisi byari bimaze kwambarira urugamba bidasubirwaho basatira impunzi aho zari ziganditse. Abapolisi bari bafite ubwirinzi buhambaye bahise bohereza mu kivunge cy'impunzi byuka biryana mu maso maze batangira gutatana. Abagerageje gusa nk'abirwanaho ntacyo byatanze kuko bahise barasa urufaya rw'amasasu, bamwe barahakomerekera. Ntabwo twashoboye kumenya niba hari ababa bapfuye nuko bangana, ariko abakomeretse bo byagaragaraga ko ari benshi. Uyu ni umwe mu bo twashoboye kuvugana waduhaye ubuhamya bw'ibyo yari amaze kubona. Abo ngerageje kubona harimo n'abakiri makuka bageze ku bantu 7 nibo mbashije kubona. Hari uwarashwe mu mutwe, hari abarashwe mu matako, hari abarashwe mu ngumi ijisho ryavuyemo, hari abakiri makuka ngiye imirambo nzanye nayo ni myinshi. Mbabajwe na generale muzima uhagaze imbere yacu, duhagaze hejuru y'imirambo akavuga ngo abiganjemo n'abasinze. Sinzi uburyo wakwirirwa ufungira ngo ahangaha nta gusohoka nta n'amazi yo kunywa bakakubwira ngo wasinze. Izo nzoga sinzi niba zaje mu mwuka. Vraiment ibi ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu leta y'u Rwanda ikoze bitakagombye gukorwa. Hari ku biro bya HCR bari nta nkota bari bafite, nta ntwaro bari bafite. Ibi byatiyagaze bari babateye mu byonyine byari bihagije no gufata bagakubita, ariko gufata ureba ikiremwa muntu urafasha uregeye urusasu mu gahanga ni ibintu bibabaje. Humvikanaga amajwi n'induru nyinshi z'abataka hirya no hino. Inzara none dore ibyo badukoreye. Ari nako abandi bagenda bakubitwa umugenda n'abasirikare n'abapolisi babashoreye baberekeza mu mujyi ngo bakomeze bagana mu nkambi bahozemo. Uko babashoreraga ni nako imodoka zazaga gutwara abakomeretse
haba ku nkengero z'umuhanda no ku misozi wahabonaga barambaraye bamwe binyeganyeza bigaragara ko bakiri bazima. Ku isaa 5 z'ijoro ryo kuri uyu wa kane nabajije umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda CPT hose badijya umubare nyawo w'abakomeretse n'ababa bahasize ubuzima, ambwira ko atarabimenya neza ko abitubwira kuri uyu wa gatanu. Gusa amakuru aturuka mu mpunzi aravuga ko abapfuye ari benshi kandi ko hari n'ababa bajugunywe mu kiyaga cya Kivu nk'uburyo bwo gusibanganya ibimenyetso. Biravuga ko haba hari abashimuswe mu bagize komite nyobozi y'inkambi ya Kiziba, kandi mu gihe twateguraga inkuru benshi bari bakiri mu Cyeragati. Ibitarasobanuka amagingo yatukibakurikiranira murabimenya mu makuru yacu ari imbere. Claude Ganza, Munyamagana, i Karongi mu burengerazuba bw'u Rwanda, ku bwa Radio Ijwi ry'Amerika. Muvandimwe Theogene, urumva wabikurikiranye uko byagenze kugeza igihe nyine babirayemo bujya kwira saa 11:15 mu by'ukuri haba hasigaye iminota 30 ngo habe hatakibona muri biya bihugu byacu, bityo urumva ko haba hagambiriwe kugira ngo babice abantu batabona nyine, kandi barabikoze. Abo bemera bamaze kwemera, hari aho nabiri kugira bemeraga 10, 20, ariko ni benshi ngo bapfuye. Makuru yose ava mu mpunzi aravuga ko ari benshi cyane rwose, ari 100 niba bitarenga 100, kandi ntabwo bararangiza kubarura. Ijambo ni ryawe. Murakoze Yozefu, ijambo ni iryanjye. ubwo umuntu aba ariho atekereza wese ngo umuntu avuga iki areka iki, kuko nka ya ndirimbo ya Cecile Kayirebwa ngo avuge ibi areka ibihe. Ibi byose ni ibintu bikomeje kwerekana imikorere ya FPR-DMI, ubugome bwayo, ubugome bwayiranze kuva yavuka, kuva mu byo yakoze byose muri za 90 kugeza kuri aya magingo. Iyo wumvise nk'iyo nkuru ubigereranya n'ibya Kibeho. Uribuka ko Yozefu twigeze gukora ikiganiro kirambuye cyane twongera gusubira mu mateka y'u Rwanda tuvuga ibikorwa bibi bya FPR, ubwicanyi bugaragarira buri muntu wese ko ari ibyakozwe mu Rwanda n'ibyakozwe muri Congo, yuko mu by'ukuri ari genocide ku birebana n'abahutu. Ariko noneho reba FPR-DMI ubundi mbese muri za nkuru yasakaje ahantu hose, ya narrative yatangije kuva muri za 90 kugeza kuri aya magingo. Iyo narrative isa nkaho yemewe n'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu n'abantu academic n'iki byose bahora bavuga n'iki, nuko yacunguye abatutsi, nuko yahagaritse genocide y'abatutsi. Hanyuma nyine intwari Kagame akaba ikirangirire mu Rwanda. Urumva n'uwo muvandimwe, uwo mudamu wavugaga, ni umuntu w'umudiplomate cyane. Urumva arimo kuvuga ati Kagame umubyeyi, Kagame wahagaritse genocide, Kagame ukunda ubutabera. Ibyo byose umudamu yavugaga, si uko ayobera ko mu mutima we ibyo bintu byose nta bintu bishobora kuba muri urwo rwego, cyane cyane bizajya hanze, bizasohoka kuri za Facebook, bizamenyekana mu Rwanda no hanze yarwo ku isi yose muri za Facebook. Nta bintu nk'ibyo ngibyo bishobora gukorerwa mu Rwanda Kagame atari we watanze amabwiriza ngo bikorwe bityo. Icyo nicyo tugomba gutangiriraho cya mbere. Ntabwo ari ibintu by'abapolisi n'abasirikare bagira batya bakabyuka umunsi umwe batereka tujye gukinga bene izo. Uko u Rwanda rukora, uko FPR-DMI ikora, nuko yakoze iki gihe cyose, nuko amabwiriza nk'ayo ngayo aba yaturutse kuri Kagame bwite. Ni ukuvuga ngo izo mpfu zose n'abakomeretse n'abo tutazi, ntituramenya n'umubare, ntituzigera tumenya nk'ukuntu ibyabaye Kibeho, ibyabaye hariya nyine ntuza ziriya mpunzi zaguye hariya nyine buriya mvuze harya ngo ni Kibeho. Ikibeho ngo ni Ikibeho. Ikibeho niko wavuze. Ariko icyo nashaka kuvuga ni uko nyine uko abahutu bapfuye, murabona noneho n'abantu bo Kagame yitiraga ko ari we umucunguzi wabo, nibo yasubiyemo akoresha za methods, uburyo bumwe nka biriya byo bakoresheje cya gihe igihe bahonyuraga bakica
abantu nyine abahutu muri ziriya nkambi rwose urabona ko ari uburyo bumwe kandi byose biturutse kuri nde biturutse ku mukuru wa FPR-DMI. Icyo rero nicyo abantu bakwiriye gutangiriraho, kumenya yuko uko agatsiko nka kariya kagenda kabura ubuhumekero, kabura uburyo gashobora kwigumishaho kadakoresheje ubwicanyi bene buriya bukabije bakora ku mugaragaro, uko ibihe bigenda bisimburana nuko kagomba kwerekana ko n'ababatutsi kitwaga ko karengera bitagishobotse. Wenda hari abantu bavugaga bati bagenda batoranyamo abantu b'abatutsi b'ibirangirire, abantu bakomeye b'abanyepolitike, abasirikare, abo bica ku mugaragaro, abo byo gutsinda mu mahanga, abo bashyira ku gatebe, abo bareka mbese bakazicwa n'ubujyahabi nka ba Patrick Mazimpaka n'abandi bagiye bapfa batyo. Ariko urabona ubu ngubu aho bigezeho ko bagenda bagakora ibintu nka biriya byo kwica abantu ku mugaragaro, impunzi. Kandi noneho tuvuge rero ni n'uwo muryango wo gutabara impunzi, uwo twita UNHCR, ari wo twita Loni yatubereye Loni mu Rwanda. Urabona n'ibyo byose byabaye. None se Joseph, iyo urebye mu makuru hari ahantu ubona UNHCR ikondana u Rwanda ko rwakoze amarorerwa? Ntaho. Harahari yagerageje ariko kwiyerurutsa harahari. Ntukwiyerurutsa. Ni nk'uko biyerukize bwa bwicanyi ni bwabagaho cyagiye nyine muri 1995. Uribuka ko hariyo na za Yunamiri n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Bavuga amagambo yo kwiyerurutsa bigakomeza rwose. Bagafindafinda ibintu byo kwiyererutsa, kandi ubu noneho wumve ko ari n'agahomamunwa. Ubu rero noneho Kagame ni nawe ukuriye umuryango w'Abanyafurika, niwe ukuriye African Union. Tekereza umukuru wa FPR-DMI turega ko yakoze jenoside ku bahutu mu Rwanda no hanze yarwo, ko yabaye mbese yabaye ibikorwa byabarutseho gukora jenoside yahitanye abatutsi. Ako gatsiko ariko gategeka u Rwanda. Urabona noneho ko kaganje karanategeka n'umuryango wa Afurika. Ubu hari n'umuntu wo muri DMI aryo nyibutse izina rye, Joseph, usigaye utegeka iriya nteko ya East African Community. Ninde hari? Ni Ngoga Martin. Martin Ngoga ni ntuze ni DMI. Ni umu DMI bose. Nibyo. Yes. Ariko tekereza abo bantu bakora ibikorwa nk'ibyo ngibyo, kuba ari bo bakuriye iyo miryango. None se tuzajya kuregera nde? Tuzajya kuregera se East African Community? Tuzajya kuregera African Union? Tuzajya kuregera Loni? Tuzajya kuregera se ibihugu by'ibihangange ari byo bishyigikiye Kagame? Icyo byerekana byose ni mvuga ibintu bibiri. Icyambere nuko twifatanyije n'iyo miryango y'abapfuye, y'abakomeretse. Icya kabiri nuko tukomeza kubatabariza uko dushoboye, gutabariza gupfa, gutabariza amahanga ngo arebe nyine umuntu nk'uwo nguwo ubagize igihangange. Birwa bavuga ko nta muntu w'umuhanga, nta muntu w'ikirangirire ukwiriye kuba urenze Kagame. Barebe ko umwicanyi wa FPR-DMI ukomeje kugaba ibitero mu baturage badafite imbunda, batagize ikintu na kimwe kiva ko uretse kuba impunzi, bakaba babarasa kandi bashaka no kubica, nako babicisha inzara. Icyo nicyo nagira ngo mvuge, ni ukuba twifatanyije nabo kandi turabatabariza. Ariko abantu b'Abanyarwanda cyangwa se b'abanyamahanga cyangwa se abaturanyi bakomeje gusagarirwa gutyo, ahanini icyo baba banaduteza no kwibaza bati se murakomeza muraturirira bizagereza hehe? Ibyo gusa nk'uko natwe abantu ngatwe kubukuririra abantu bari mu kaga nk'ako ngako ntabwo bihagije. Joseph, nicyo ngerageza kuvuga. Ariko ubwo bubi bw'ako gatsiko k'abatutsi ka FPR-DMI bukomeje kunukira abahutu, bukanukira abatutsi,
ndizera yuko ibyo ngibyo ari amwe mu masomo bizatuma abanyarwanda dukomeza gukangurira gutekereza yuko bidahari gusa kuvuga, hagomba no kuba ibikorwa. Icyakora ntabwo ibikorwa bidashingiye gutekereza uburyo twarandura bene utwo dutsiko, ibikorwa bidashingiye ku bwumvikane bwo kureba ububi bw'agatsiko k'abatutsi, tukareba udutsiko tw'abahutu aho twatugejeje, tugatekereza uburyo ubutegetsi mu Rwanda bugomba kugira indi sura abanyarwanda bibonamo. Icyo rwose cyo nta kuntu dushobora kugica iruhande. Ni kimwe no muri za feedback twagiye tubona Joseph mu biganiro ibyo twakoze, ariko ibyo ngibyo birerekana ako gatsiko k'abatutsi ka FPR-DMI ko ntabwo gahagarira ku bahutu gusa, ko noneho gakomeje kunyukanyuka n'abatutsi kandi baravugaga ko aribo baje kurengera. Nicyo naba mpagazeho Joseph. Urakoze cyane, ariko mbere yo kugira ngo tuve kuri icyo kibazo gikomeye cyane, twibutse ko abo bantu bamaze imyaka irenga 20 mu nkambi guhera za 1995, 1996, kandi abenshi barabihatiwe, harimo imibare ihanitse, inyungu bwite mu by'ukuri bya za kariya gatsiko ka FPR-DMI. Niho bakura abasirikare, niho bakura abapolisi, ndetse niho bakura bajya kurwana hirya no hino. Izo nkambi zuzuyemo n'ibimuga by'intambara zinyuranye bagiye bakora muri Kongo, haba ziya za CNDP, haba ziya za M23, abo bose buzuyemo, haba n'abo hambere. Mu yandi magambo, batangiye none gushyira ibintu hanze, byarababaje, baravuga bati none reka tubivuge tubishyire hanze, mu by'ukuri mwatugize ibikoresho. Ahambere kugira ngo tuve kuri iki kibazo gikomeye cyane mu by'ukuri tuzagarukaho mu biganiro bitaha, nagira ngo twumve akandi kaudio k'iminota 4 k'umuntu w'umunyamurenge wahoze ari umuvugizi wa Masunzu, wavuga ukuntu barwanyije ya leta y'agatsiko nyine mu gihe yashaka kubahatira kujya mu Rwanda. Kabone n'ubwo bitatunganye neza ko muri rusange ari Masunzu nguwo yabashije kurokora bamwe mu banyamurenge ndetse aranarwana. Ikindi cyo hari gahunda yo kuvuga ngo abasirikare nako ngo abatutsi bose, baba muri Kivu y'amajyepfo hariya za Murenge n'ahandi, baba ari muri Kivu y'amajyaruguru, no kuvuga hariya za Rucuru na za n'ahandi biraza kuzamo, abo bose nyine ko ngo bagomba kuza mu Rwanda. Abandi abanyamurenge bakavuga bati mu Rwanda ko ari agahugu gatoya, bati inka zacu zizarisha hehe ko namwe mu byigana. Ariko harimo imibare ihanitse. Reka bikwibutse buriya hari icyo bikubwiye, reka ngashyiraho gatoya. FPR igeze ku butegetsi zahuriranye n'uko muri Kongo natwe twari dufite ibibazo za gipolitike. Uribuka umunyamakuru nk'igihe umuguverineri umwe ngo ni Rwabanje yari yaduhaye ngo iminsi 6 tube twavuye mu gihugu, noneho FPR yageze kuri pouvoir natwe dufite ibibazo muri Kongo. Butuma rero abatutsi benshi bahunga bava muri Kongo baja mu Rwanda. Naje ubwanje ico gihe nakoraga i Burundi, nari umwigisha mu mashuri kuri lycée Musinzira. Naje ico gihe ndahava nja mu Rwanda, nshitse nshaka akazi ndakora. Nyuma yabwo nibwo habaye intambara ya FPR itera Kongo, yavugaga kuko ngo igiye kwirukana intera hamwe ku mupaka. Baragenda, ariko hagati yaho baraduhamagara tuje Butare mu nama, batubwira ngo twebwe turabatutsi, none bakoze intambara muri Kongo, bafite impungenge yuko bashobora natwe kutwica, bakatugira genocide nk'iyo abatutsi bakorewe mu Rwanda, ngo none nitube muri Kongo tuze mu Rwanda. Inama yabaye Butare, hari muri 20 ku minsi 23 mu kwezi kwa 12 mu mwaka wa 1996. Inama yabereye Butare, nari nirimo, ariko tubahakaniye inama yatwaye amasaha 12. Ngo kuki bababwiraga kuva muri Kongo? Batugisha ngo tuve muri Kongo. Ngo kubera iki? Ngo kubera kuko barafite impungenge kuko mu gihe babarwana na Kongo, Kongo ibayibanesheje ngo twokorerwa genocide. Ni bandi babakoresheje iyo nama na abasirikare ba FPR. Abasirikare ba FPR. Ndibuka kuko harimo nka Charles Kayonga, ndibuka ko harimo nka Dani Munyuza, harimo Alexis Kagame, harimo
uyu mugore wari prefe wa Kigali Roza Kabuye n'abandi ubwo barabahamagaye ubwo bahamagaye imwe muri iki muturutse bo batumye umusore umwe wari warabanye nabo mu ishamba baramubwira ngo nagende arebe imitwe y'abanyamurenge abantu b'abagabo bubwirwa ijambo aragenda sibura abantu bashika ku 200 barenga aratuzana ni Butare tumaze gushika batwereka yuko baye barwana na Kongo kandi intambara umenye kuyitangira ntuzumenye ko yusa ko hari igihe Kongo yobanesha icyo gihe rero ibanesheje bakaba bafite impungenge yuko yodukorera genocide ariko ntizari byo yari amayere kuko tumaze kubahakanira rwose rwose vraiment discussion yatwaye amasaha 12 tumaze kubahakanira rwose baratubwiye ngo bati noneho umva tubabwire mwabishaka mutabishaka tuzabakura muri Kongo bati dufite inzira igihumbi zo kubakura muri Kongo izo nzira igihumbi rero zaranabaye kuko ubu ngubu umurenge harashize nibo bagiye baheza intera hamwe bagiye baheza nibo bakreye mayi noneho bagasigara baheza abaturanyi bacu b'abafrero n'abashina babembe bakabaheza intwaro bakaza kurasa abaturage badafite intwaro hagati yaho niho Masunzu yabibonye ko ariko biyaye bigenda ari revolta aragenda aza guproteger abanyamurenge abaproteger hariko harwana ingabo za RCD zirananirwa arazitsinda noneho FPR noneho iba oblige biba ngombwa ko yigendera ubwayo kuza kurasa Masunzu ubwo icyo gihe niho rero wowe wari porte parole nibwo rero nabaye porte parole yiwe nanje rero ndahunga kuko sinari kubikora ndi kuri territoire ya Kongo ndahunga mvi Bukavu nja i Bujumbura ni Bujumbura naho nahuye n'izindi ngorane nibwo nazaga nibwo HCR yazanaga ni Burayi ariko ubundi iyo yari interview y'ikondera yo ku itariki 24 z'ukwa mbere umwaka wa 2014 nako no kuba kwashize imyaka umuntu yavuga n'imyaka inishize urumva rero umunyamurenge unakomeye wari umuvugizi wa Masunzu ibyo avuga ukuntu nyine baje Butare bariho babwira bati icyo gihe bari abanyamurenge ariko hari nabo muri za Jomba n'ahandi nabo kwa ruku babwira bati ni muze mwese muze mu Rwanda batazabakora genocide ariko babeshye noneho banze bati dufite uburyo bwinshi cyane bwo kuzabazana kandi niko bizamera ijambo ni ryawe mu kurangiza kino kiganiro tuzagenda tubigarukaho ariko urumva ko byari bimeze ahangaha aho ngo bari Butare nibutse itariki bahura n'iyo DMI nyine nk'uko wumvise abari bayirimo yagerageje kuvuga amazina yabo hari ku itariki ya 23 z'ukwa 12 1996 muri ya kampanye ya Kongo ya mbere ijambo ni ryawe nicyo bikwereka ugize neza gushyiraho ako ka audio kuko muri make karavuga mu by'ukuri ideology ya FPR-DMI ya kariya gatsiko uko kabona abatutsi nk'ibikoresho uko kabona abahutu nk'abantu bagomba kunyukanyuka bakicwa aricyo byabatwaye no muri Kongo twagize ibiganiro byinshi handitswe n'amaraporo menshi amwe na za Loni nabo bagiye bohereza gukora ayo maraporo ibyo ntabwo ari byo tuganiraho uyu munsi twagiye tubishyira kuri radio ariko tugenda tubigaruka kwibutsa abantu kugira ngo twibukiranye rero uko babona abatutsi ukatsiko kabona abatutsi nk'ibikoresho uko kabona abahutu nk'ibikoresho baba batabaye ibikoresho kakabanyukanyuka uko kabona akarere urumva ibintu bya Kagame mukuru wako gatsiko nabo aba yohereje abo ba Kayonga bavuze abo ba Alex Kagame abo ba Dani Munyuza abo ba Roza mbese abo bantu nabo abona nk'ibikoresho bo muri ako gatsiko urumva ko bagomba guhera ku kintu cyo gukoresha ubwoba bati batutsi bo muri Kongo nimuva aho ngaho kubera ko abahutu bagiye bazabamara bazakora indi genocide kandi ubwo barimo no kubiba ikintu cyo kubona buri muhutu nk'umujenosideri icyo wenda n'ikindi kiganiro tuzigera dukora hari n'ibindi bintu bivugwa muri iki gihe ngira ngo Joseph wabonye bandika mu gihe.com
bavuga mbese ngo ahantu abajenosideri baherereye hirya no hino ako gatsiko k'abajenosideri kaba Kagame na ba Dani Munyuza na ba Kabarebe nabo ni abajenosideri ariko nabo ni abajenosideri ariko urumva ko ideology yabo ni ukuvuga ngo buri muhutu wese keretse uwemeye kuba igikoresho cyabo ni umujenosideri. Ibyo ntibihakana yuko hari abantu b'inkoramaraso bakoze ibibi b'abatutsi, ariko urumva abo bajenosideri b'abatutsi bitwa ngo nibo barimo guhiga abajenosideri b'abahutu. Ibyo umuntu abona ari ibintu bifite logic iteye. Ibyo rero nibyo twatangiye muri cya kiganiro kwerekana ko aka gatsiko k'abatutsi ari agatsiko racist. Yes, ni agatsiko kari very racist. Uribuka ko ari ibintu birenze urugero, uribuka cyane cyane no mu ntambara ya kabiri ya Congo, biriya bihugu Namibia, Zimbabwe ndetse na Angola bakunze kuvuga cyane ngo Museveni na Kagame ngo ni abantu bemera ibintu bya Himatutsi Empire. Museveni wese nabivuga ntyo cyane kubera ko hari ubuhanga arushije Kagame n'umuntu intellectuel. Ibyo ashobora kuba afite ibyo avuga bidahuye n'ibyo akora, ariko mu by'ukuri kariya gatsiko ka FPR-DMI ni abantu bitekereza ngo ni abantu special, ni abantu mbese superior, mbese baruta abandi mu karere. Najyaga numva Kagame anabivuga nyine avuga n'abandi ba perezida bo twabaga twahuye nabo n'iki hose abita ibicucu. Tekereza undi mu perezida ukuriye ikindi gihugu abandi banyafurika avuga ngo ni igicucu. Urumva buriya ni umuntu mbese uhora wireba ko ari abantu special. Nawe hari ukuntu nyine utekereza ko yavukanye imbuto nka ba bami ba kera b'u Rwanda. Ni umwega wavukanye imbuto rwose. Icyo kintu rero cya racism cyo bakoresha gukubitisha abahutu, ariko wajya wareba uburyo abo bantu urumva barababwiraga ngo reka dukriye igihugu cy'abatutsi, akarere k'abatutsi, urumva kugira ngo dukore protection tubarinde abo batutsi. None se ibyo bakoreye izo mpunzi z'abatutsi, iyo niyo protection niyo bakoreye? Urumva rero ko ibyo bintu byose ni byerekana ko pretext yo Kagame na FPR-DMI bakoresheje imyaka yose kuvuga ngo mbese nibo barinze abatutsi, ni ukubeshya kugira ngo babone uko bikomera ku butegetsi, uko baguma gusahura, uko bakomeza kwica no kujujubya akarere, bibasiye abanyarwanda baba abahutu cyangwa abatutsi, ariko of course bataretse n'abaturage bo mu karere. Niyo comment yo nakongeraho Yoze. Urakoze cyane. Bahumanyije, urasanga rwose bariho abyino, bariho abivuga hose bati baduteranyije n'andi moko, abanyekongo andi moko aratwanga, ntitufite hano, ntitubayeho neza, gusubira n'iwacu ntibyoroshye. Bariho bavuga bati mu by'ukuri bati twarakubititse. Reka noneho tuzabigarukaho ibyo ngibyo kuko ni ikibazo gikomeye, ntabwo twakirangiza mu minota mikeya nk'iyi ngiyi tukivuzemo. Igice cya kabiri rero cy'ikiganiro cy'ubushize ku wa gatandatu tariki ya 17. Hari akantu nibagiwe kuvuga. Urabyibuka neza mu ntambara ya mbere ya Congo, uribuka neza ba Pasiteri Bizimungu icyo gihe ari perezida, ubwo agira ngo nyine avuge ibyo ako gatsiko gashaka kumva, atekereza ngo wenda nibyo bizatuma agira uburambe. Uribuka afite map abwira abajournaliste abereka yuko ngo Kivu yahoze ari u Rwanda. Mu mateka yo wize Joseph arya ngo Kivu yigeze iba igice cy'u Rwanda ryari, ko ntabizi, ko ntawe nabizi. Ntabwo ari ukuri abasha ahubwo twajyaga kurwana buri gihe aho dufashe bakatwambura, ndetse bagiye batwikira n'umwambi hari n'abami bati igihe twajya tugumana ibyabo. Yego, ibyo rero bigeze no kuza bafata u Rwanda ahubwo igice kinini. Niyo ideology rero, ya ideology navugaga kugira ngo ngishimangire, ni ya ideology nyine yo kwereka no mu manama n'iki abo Kabarebe nyine bavuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa,
mbese ibintu byo kugaruka mu mateka cyane bavuga mbese ukuntu ingabo z'umwami aho zageze ibyivugo n'icyo bakajya bazana n'ibyo byivugo n'icyo byose ibyo bavugaga aho ngaho mu manama yacu abantu bo muri FPR ari abahutu ari n'abatutsi kandi of course majorite baba ingwizamurongo ubwo baba bari aho ngaho aribo bakoma mu mashyi abo bazivamo n'abandi n'abo batutsi bose bagakoma mu mashyi ariko icyo baba bavuga niyo kate yo Bizimungu yerekanaga yo kuvuga ngo u Rwanda rugera muri Kivu ni ikintu uretse ko bateshejwe na cyane cyane na Angola na Zimbabwe ariko cyagiye ni ibintu byari bihambaye cyane Kagame yatekerezaga na bakabareba abo ngabo batekereza ngo n'ubwa kabiri bazagenda bice nk'ukuntu bice Kabila ngo bongere bishyireho ubundi ariko batekereza uburyo bazakoloniza hariya muri Kivu. Icyo rero ni ideology barateshejwe ariko igitekerezo ntabwo bagitaye. Ukuntu yako gatsiko k'abatutsi wabarira ku ntoki ukuntu bazongera bagakora ukuntu bazakora icyo gihugu ngo bitirira abatutsi kizaba kigize muri Kivu simbizi Yosefu reka tubitege amaso. Ntabwo bizoroha cyane cyane ko batangiye kwica abandi batutsi kandi abatutsi bafatiye Kagame runini dore ko ngo no mu bamurinda icya kabiri cyangwa na bibiri bya gatatu ngo bashobora kuba ari abakomoka muri utwo turere nyine twa Kivu yo mu majyaruguru. Tuzaba tubireba ariko tuzakomeza no kubyamagana kuko biteye inkeke guteranya amoko abahutu abatutsi ayo moko yose n'abanyekongo dore ko rimwe na rimwe batabasha no kumenya uri mututsi n'uri muhutu ntibyoroshye. Ibyo byose ni ibintu bikomeye rero bikururira abanyarwanda tuzakomeza kurwanya. Igice cya kabiri cya kino kiganiro dukomeza mu by'ukuri kuko ikindi icya mbere twagikoze hashize icyumweru hari tariki ya 17 z'uku kwezi turimo agatsiko k'abatutsi bategeka FPDMA ikabona gatabahutu uri bukomeze nk'uko nyine wabisezeranije abakunzi baradishakwe bukomeze kutubwira nyine ibyako gatsiko. Nibutse yuko kino kiganiro kiri mu rwego rwo kunganira ibyo tumaze iminsi tubagezaho byagiye bisesengura ukuntu byibaza impamvu ubutegetsi bw'abahutu bwasenyutse butarengeje imyaka 32 mu gihe bwa cyami n'igihantutsi bwo bwamaze imyaka irenga 400. Ndagira ngo rero rwose mbere yo kugira ngo nyine tutangire nibutse ibyo wagiye uvuga ubushize imibonere ya ku gatsiko aho bavuga bati abahutu ni abanyabwoba, abahutu ni abanyandanini, abahutu ni abantu umuntu yavuga b'abaturage nyine ni ukuvuga ibintu pejoratif sinzi uko byita mu cyongereza. Watanze za example abantu b'abaturage nyine umuntu nyine utari umusirimu ni ukuvuga umuntu utari umusirimu nyine wambara ku buryo budahwitse wenda bifata n'ukuntu ntarye wenda ibintu ko bikwiye ngo arire heza rye byiza. Abaturage abantu nyine batajijutse umuntu yavuga ko ari abo mu cyaro abanyacyaro nyine cyo mu mwijima kuko n'ibyaro birarutana ko abahutu nyine bakwiga bagira gutara abaturage ndetse n'abantu ubundi ari nk'abami nk'ababirara nabo ugasanga nyine bafatwa gutyo. watanze ingero aho Kabarebe yavugaga ngo abanyekongo ngo bateye nk'abahutu ibindi by'ako gatsiko nyine kakaba nta cyizere na gito kagirira abahutu cyane cyane ndetse abo kabona batinjira muri izo za shema zo kuza agasuzuguro nka ba Seti Sendashonga Twagiramungu Rugenera bo ntibabura nuko babita abaturage kuko bana barushaga n'ubwenge babona barusha n'ubwo busirimu n'iby'ubusirimu babizi icyo gihe bakabita ibipingamizi. Nuko rero n'ibyo nagira ngo nibutse rero abantu mu by'ukuri baragisherenze ikiganiro baragikunze cyane rwose baravuga bati mukomereze aho ngaho
ikindi cyo bamwe baravuga bati n'ibyo abahutu tuzabivuga kuko n'abahutu n'abafite ukuntu babona abatutsi nabo butari kwiza, dore ko no mu gukora jenoside biba tuzabigeraho. Mu gukora jenoside harimo ikintu cyo gupfobya abatutsi, kuba za shema zimwe na zimwe bamwe bishimira, bene abo supremacisite bakabyishimira. Turi inzoka, tuzi kugira gutya, ntimugadukinishe. Kandi rero ababikoresha baba extremiste b'abahutu bo bavuga bati muri inzoka nyine muri abo gupfa. Mu yandi magambo ibyo byose tuzagenda tubiganiraho. Nagira ngo rwose nongere mvuge ko abantu babishimye, bifuza ko tuzagenda tuya twanegdote twose ugenda ushyiramo, buriya bizafungura n'abantu bafunguke bavuga n'iby'abahutu kuko nabyo birahari, bimeze gutyo. abasupremacisite b'abahutu barahari, nabo bari abahutu ngo barushe abandi, twagiye tubyerekana abo mu majyaruguru bavuga ngo nitwe abahutu nyabo, abandi nyine amaraso yabo yavanze n'ay'abatutsi, n'abahutu barimo nitwe abahutu ba nyabo, nitwe dukwiye gutegeka. Byose rero bishingiye mu gushaka kwikubira ibyiza by'igihugu, bikaguma mu maboko y'akantu k'agatsiko. Kuko agatsiko ni agatsiko, kaba ku gatsiko k'abatutsi kavuye muri minorite, cyangwa se n'aho gatsiko k'abakiga kavuye muri majorite, ariko kaba ari agatsiko, kaba ari gatoya, kangana urwara rwose, kangana urwara. Ijambo ni ryawe, nagira ngo nta kuntu twari kurenga kuri iki kibazo cy'impunzi z'abatutsi zimerewe kuriya, kandi ziri muri politiki mu by'ukuri iriho ipfa, iriya politiki ya supremacisme nyine yo gufata abatutsi bose ngo bazabazana babe benshi mu Rwanda, noneho bajye bagaba ibitero mu bihugu biduturanye. Urabona ko itariho igenda neza. Wabonye ko ntitwibagirwe ko Kagame yakuruye n'impunzi z'abatutsi b'i Burundi, nabyo byo kugira ngo Burundi nyine bushyireho intugunda. Ijambo ni ryawe. Urakoze Yosefu. Mu gukomeza ibiganiro ngira ngo ndagerageza hari abantu benshi bagiye banyandikira, ariko hari ibibazo bibiri nagira ngo mpereho mu gukomeza icyo kiganiro. Icya mbere ni umuntu wanditse avuga ati ariko aka gatsiko kayobowe na Kagame, cyane cyane kuri mwebwe bari begereye Kagame cyangwa se bakoranye na Kagame, kugira ngo ako gatsiko kazagere aho kagejeje u Rwanda ubu ngubu. Ni nko kuvuga, ni mu magambo menshi mu Kinyarwanda, ariko numvise avuga ati mwebwe mwarebaga hehe. Icyo ni icya mbere. Kandi mwarize amashuri mwarayamurushaga. Mwaramurushaga, muri abahanga, mubona ibintu nk'ukuntu mubisobanura ubu ngubu. Niba ese icyo gihe mwabibonaga mutyo, mutekereza nk'ako gatsiko, niba mwaratekerezaga se ukundi yaje kubarusha ingufu ati. Icyo ni ikibazo cya mbere nagira ngo ngire icyo mvugaho. Cyane cyane yanashyizemo nko kuvuga ko mu by'ukuri Kagame na Museveni nibo bishe Fred. Ibyakurikiyeho ni ukwimuka Kagame yica n'abandi, na ba Peter Bayingana na ba Bunyenyezi n'abandi benshi kandi b'abatutsi nabo yishe, arimo gutegura nyine uburyo aziyimika akajya ku butegetsi nk'ukuntu amaherezo yabigezeho, akaba atugejeje ahangaha, agejeje u Rwanda ahangaha. Ibya Museveni na Kagame n'ukuntu bishe Fred Rwigema, ibyo ntabwo mbizi, naba ngiye muri speculation kubera ko ni ibintu byo duspekiraho twese, ariko ababizi bo ari Kagame n'abari hejuru ya DMA icyo gihe, n'abari mu gisirikare hejuru icyo gihe. Iyo nkuru yo bagomba kuba bafite icyo bayiziho, ariko nk'umuntu nkanjye ninjiye icyo gisirikare mu kwezi kwa 10, mu ntangiriro y'ukwezi kwa 10 nibwo nagiye muri FPR, nibwo nagiye muri icyo gisirikare. Ntabwo najya mu bintu bya speculation nk'ibyo ngibyo. Ariko icyo navuga cyo nzi cyo nuko nakurikiranye ukuntu buhoro Kagame yakoresheje DMI, buhoro akagenda ari muri icyo gisirikare, ari no mu rwego rwa politiki, akagenda mbese yiyubaka, akoresha ashakisha mbese abantu bo kwiyubaka, agenda ava no ku uko
umuryango wa FPR watekerezaga ntiwari ufite ibitekerezo bibi, abantu bose barabizi, Joseph urabizi, n'abanyarwanda benshi barabishyigikiye, bashyigikiye yuko hagomba kubaho impinduramatwara mu gihugu, kandi si izo mpunzi gusa z'abatutsi, harimo n'abandi benshi mu gihugu, cyane cyane nyine mu bantu mbese bumvaga barahejwe muri politiki kuva muri repubulika ya mbere. Ariko urebye ukuntu Kagame yagiye yiyubaka buhoro buhoro akoresheje DMI, abo yica, abaheza, uko yigarurira mbese abantu mu gisirikare, n'ukuntu za executive committee za FPR zubakagwa, buhoro buhoro bigenda mbese ari we ubona wiha ingufu nyinshi, cyane cyane rero akoresha igitsuri no kwica, dore ko ari ibintu byamurangaga kuva akiri no muri Uganda, akiri no muri DMI ya Uganda. Ibyo ngibyo abantu barabimutinyira, buri muntu wese n'utarabivugaga akabaza avuga ati nurepfura Kagame arakwica. Mbese bene kwa kundi ngo hari abantu b'abami mu Rwanda bari bazwiho bene ibyo bintu byo kwica abantu, mbese bakaba babihwihwisa ariko batatinyuka kubivuga, akoresha mbese ubwicanyi n'ubwoba kugira ngo abantu bamutinye. Rimwe na rimwe akajya anavuga uko yagendaga agira iyo confidence yo gutegeka, aho ibintu bitangiye gusa nk'aho bigaruka ku murongo nyuma yo gutsindwa kwa FPR mu kwezi muri 1990, mu 1990, umwaka wagiye gushira twaratsinze turi muri izo ntoki zo muri Uganda, abana benshi barapfuye, abandi buzuye muri za sick bay mu mavuriro ya FPR aho ngaho muri za Nyakivara n'ahandi hirya no hino. Aho rero FPR yongeye kugirira akuka Kagame ari wo ku isonga. Abaofisiye bamwe mbere basaga nk'aho bataramuyoboka, ariko byagiye kurangira kubera icyo gitsuri cye n'ubwo bwicanyi be bamaze kumenya bati uyu niwe wamukunda utamukunda, niwe urimo kudushyira ku murongo. Ibyakurikiyeho rero ntagiye kurondogora, nuko dufashe ubutegetsi, tumaze gufata ubutegetsi, cyane cyane hamaze kuba jenoside abatutsi bashize. Urumva twese umuntu w'umututsi yarafite icyo kintu cyo kuvuga ati koko turashize. Burya niko za minority n'ubundi zitekereza. Iyo ushyizemo rero iyo elema yo kwicwa, abantu bajya muri survival mode, muri ya mode yo gutekereza ngo ibyo ari byo byose, nubwo Kagame yaba ari umwicanyi umeze gutya, ariko n'umwicanyi wacu, niwe udufashije gufata ubutegetsi, niwe uzadufasha kubugundira. Mbese ubu butegetsi niyo protection dufite twese. Batazakubeshya muri 1994 abantu bakoranye natwe, cyane cyane b'abahutu nk'aba Twagiramungu n'aba Sendashonga n'aba Kanyarengwe n'aba Rugenera n'aba Bizimungu, Pasiteri Bizimungu n'aba Ntakirutinka n'abandi n'abarondora, bose batubonagamo icyo kintu cya survival cyo kuvuga ngo twashize, ahubwo bakaduha na benefit of doubt, cyo mu Cyongereza bita benefit of doubt, nko kubona amakosa menshi dukora, ubwicanyi bwaturenze. Simpamya, sinigeze mbiganiraho na Batwagiramungu na ba Sendashonga na ba Kanyarengwe, ariko ndahamya yuko hari ibintu babonaga dukora bakavuga ati ariko aba bantu kuko barakubititse, reka dupfe kwihangana, turebe ko buhoro buhoro bazagenda bava muri iyo mode yo kuvuga ngo twarashize, reka tugerageze kureba uburyo dukoresha ibyo dufite kugira ngo ibintu nk'ibi ngibi bitazasubira. Nkatwe rero b'abatutsi, no mu mwanya nari ndimo kandi wo hejuru, twari dufite icyo kintu cy'ubwoba cyane, ndetse umuntu yibaza atari ku ibintu kuko bizaduhira, bizaramba, bizamara igihe, aba bahutu tuzabafatana ubutegetsi igihe kireshya gite. Urabona ko hariyo mbese gukomeza gushakisha uburyo dufatanye n'abandi, aba banyepolitike bahoze mu gihugu n'abandi, buhoro buhoro uko twagendaga tugira confidence, niko Kagame yagiye abikoresha. Icya mbere guheza bamwe muri FPR kandi b'abatutsi bene wabo,
gushyira ku gatebe no kumajinariza bamwe muri abo batutsi bari aba ofisiye bakuru b'abatutsi, ariko cyane cyane no kumajinariza n'abo bantu babake cyane bari abahutu bo muri FPR, ariko n'abandi batari muri FPR, abo twavuze no mu kiganiro bushize nka Batwagiramungu na Sendashonga n'abandi, niko yagiye adashaka ko bakomeza gukorana natwe, kuko yashaka ngo bakore uko abishaka, kandi nabo ari abantu bafite ubwigenge mu gutekereza, babona iyo ukuntu abahutu bishwe kandi bamerewe mu gihugu, ari abo muri FPR ari n'abo ngabo bagenda babizira uko Kagame yagiye yiyubaka. Hari rero ikindi gice nakwivugamo nkanjye, umuntu yatekerezaga ati buriya Kagame uwagenda amugira inama nziza, hakagira ibikorwa bike bike tugenda dukora buhoro buhoro, ibyo bikorwa ubwabyo bizatuma abona ko nta nyungu mu by'ukuri ari we, ari n'igihugu cyose, ari n'abatutsi yewe bagira mu gukomeza akora ibintu nka biriya. Hari ibintu byinshi za initiative, wenda ikindi kiganiro twazagira nkatangamo ingero by'inama umuntu yavuga ko yagiye amugira ikagirira akamaro igihugu. Bimwe muri byo mu gihugu burya ubiba ikintu mu mwaka umwe bikazatwara imyaka 10, imyaka 20 kugira ngo kigire umusaruro. Bimwe byo bitirira Kagame ubu ngubu, bimwe byatangiye kuri za initiative zacu z'abantu bakoranaga na Kagame, batekerezaga bati tumugiriye inama buhoro buhoro ijwi rye rizagenda riba rimwe mu yandi majwi, aho kugira ngo ribe ryonyine mu rubuga nk'ukuntu bimeze ubu ngubu. Ariko urumva mutangira mudatekereza kimwe. Iyo uri umuntu w'umugizi wa nabi, uko utekereza siko umuntu utekereza mu nyungu z'abanyarwanda bose, utekereza ko abanyarwanda bose bagirirwa neza, utekereza ko buri muntu yagira ubuzima akaburambamo. Ubwo urumva ni abantu babiri baba batekereza uko biri. Uko rero twabaga twicaye aho ngira ngo umuntu bamwe bavuga ngo twabaye naive, kudatekereza ko Kagame arimo kubaka ku gatsiko k'abicanyi. Mu gihe twagiye kubibona amazi yari yarenze inkombe, ugahitamo kugumana nawe cyangwa se ugahitamo kumuhunga, ukajya ukumva ukwiriye kwitandukanya nawe ukajya kure. Ni ibintu rero bibiri. Kimwe, twafashe ubutegetsi mu bihe bikomeye cyane bya jenoside, bituma icyo gihe utekereza uti kuba umututsi turi muri danger, mu bintu bihe bikomeye cyane. Kagame niba natwica, ariko dufite ikintu reka tugikoreshe dukumira abahutu be kutumara. Ariko buhoro buhoro biza kuba umuntu anatekereza ati reka turebe niba hari na bike byiza dushobora gukora. Ariko uko twagendaga umwaka ushira n'undi ushira, niko yagiye yiyubaka, tuza dusanga mbese amazi yararenze inkombe. Kandi uko agatsiko gakora ntikemerera yuko abantu bahura ngo baganire, ngo bavuge bati ese ibintu bimeze bityo, ibyo mbona jewe nawe Yozefu urabibona. Oya, n'abavindimwe nk'ukuntu mvindimwe na Gahima ntabwo twavuganaga ibyo tubona, twaje kubivuga ari uko twembi twabaye impunzi, kandi ni umuntu tuva indimwe. Ni ibyo ngibyo natekereza ni ikibazo cya mbere nagiye nabonye nagisobanura ntyo. Icya kabiri, ikibazo nabajijwe kandi n'umuntu w'umunyepolitike, yarabanje aravuga ngo ashima ibyo tuvuga, ibyo ni byiza, ariko yongeraho ngo ariko rwose ngo icyo nkunengaho ngo nuko uvuga kuri Kayumba, ngo umuvandimwe wawe Kayumba, ngo mwaba mufite ibyo mwapfuye, nko kuvuga ati ariko ntabwo ari ngombwa kumuvuga. Nagira ngo icyo ngicyo ngira icyo nkivugaho, kubera ko urumva ni nko kumbwira ati ntabwo, kandi uwo muntu wabimbwiye ni umuhutu. Ubwo ni nko kubambwira ati mwene wanyu umututsi ntabwo wakabaye umuvuga.
ariko reka iki kintu ngisubiremo kugira ngo n'undi waba agitekereza amenye ko namushubije ugize neza gushima ibyo mvuga ariko nakubwire yuko Kayumba nta bintu by'ikambere iwanjye mu rugo rwanjye cyangwa se mu rugo rwa Kayumba dupfa turapfa ibintu biri muri kuko turi muri activité ziri muri domaine public ibyo dukora ushatse ko utavugwa ushatse ko nka Theogene Rudasinga ushatse ko hatagira umuntu ukuvuga ntabwo wajya muri ibi bintu bya politike kuko n'ubundi murabizi navuye mu Rwanda muri 2005 ndicece cyane ja California njya aho nicaye aho nigishaga muri university n'ibyo nakoraga byose nirinda kuko numvaga naravuye muri ubwo buzima bwa politike kuko nabigiyemo nkiri muto ndavuga nti umuntu ntabwo akwiriye gusazira muri politike nicara aho ngaho ndakora imyaka 5 nta muntu wamvugaga uretse ako gatsiko kaba Kagame niyo DMI bahoraga bashyugumbwa ibyo bavugira ikambere iyo hiryo ngiyo bikaza bikangeraho ariko ntabwo bari baragiye ku karubanda ngo bavuge nk'ibyo birwa banse bandika muri Rushyashya no mu bindi byo bandika byose ariko ushaka ko utazavugwa ntabwo ujya mu byo turi mu bungubu kuko iyo wagiye mu bintu byinshi hagomba kugira abantu bagira ibyo bakuvuga namubwiye umuntu nti ntabyo napfuye na Kayumba privé ibyo twapfuye nabishyize ahagaragara muri kuva dutandukanye nabo muri 2016 twabivugiye ku radio yacu mwamaze igihe Yosefu munakina disikuru yo n'abakize imbere mbabwira ibyo nenga muri RNC tuzanasubira harimo byinshi harimo byinshi n'iki ibyo twapfuye ni ibintu nyine biri muri domaine publique niyo mpamvu tubivuga utashaka rero ko ibintu nk'ibyo bivugwa ntabwo akwiriye kuza muri ibi bintu byo turimo uretse ko twebwe twishimira ko tuvuga ukuri kose dutekereza ko kuzaba intandaro yo kugira ngo twubake ibizima twifuriza buri munyarwanda wese nta kuvangura ikindi cya kabiri rero gikunze gutuma abantu bakomeza gushyigikira iza ideology z'udutsiko zayogoje u Rwanda nibyo mumaze iminsi mwavuze Repubulika ya mbere muvuga Repubulika ya kabiri ubu turavuga agatsiko k'abatutsi hari ako ngako iby'ubwami byamaze imyaka magana ngahe tugenda tubikomozaho imyifatire yabo ariko iyo umuntu atangiye kuvuga ngo kanaka mwe kuvuga ibi ngibi hari n'ibindi mumaze iminsi muhura nabyo biba biri ku mbuga Yosefu abavuga ngo bari abantu abakurambere bo muri revolution yo muri 59 abishwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana usanga ari abantu byarakaje cyane ngo ibyo bintu rwose ngo murakabye ngo mwe kubivuga none se nitutavuga ibyo ngibyo ngo tuvuge n'abatutsi ukuntu bahutaye nyuma ya revolution yo 59 n'ukuntu babaye nk'abaturage cyangwa se bo mu cyiciro cya kabiri nk'ukuntu abahutu bameze uku nguku ngo twe kuvuga jenoside yahitanye abatutsi twe kuvuga jenoside yahitanye abahutu harya abantu bifuza ko tuvuga ibiki jewe ikibazo gikomeye kugira ngo uwo muntu wanakimbajije acyumve n'abandi ariko bagomba kuba hari abandi batekereza batyo ibintu byo mu buzima bwanjye byose nabishyize hanze nanabyanditse umuntu ashaka igitabo nanditse igitabo cy'amapaje 500 kiri no mu gifaransa bavuga igifaransa bazagishake kuri amazon.com natanze accountability y'ubuzima bwanjye cyane cyane ubuzima bwo nabayemo bwo muri mbere yo kujya muri FPR natangiye accountability y'ubuzima bwanjye ninjiye muri FPR ibyo nakoze byose kuva muri 90 kuva tugiye mu butegetsi uko nakoze diplomasi cyane uko nagiye nkora diplomasi hano mu Burayi muri Amerika muri Afurika nza kuvuga uko ibyo nabonye maze kuba umunyamabanga mukuru wa Kagame uko twatandukanye
n'ibyo nakoze muri icyo gihe cyane cyane ibyo nanditse twari tukiri muri RNC ihuriro nyarwanda narabivuze, ariko nagira ngo mbaze umuntu wambajije icyo kibazo mutume azagende abaze Kayumba, ubwo araza kongera avuga ati ariko wongeye kumuvuga. Ndamuvuga kuko turi muri public domain. Nagira ngo azagende amubaze niba nawe hari ibyo yashyize hanze avuga ubuzima bwe, cyane cyane ubwo ngubwo bwo muri public domain, avuge dutangiye intambara muri 90 kugeza igihe twahungiye, ya counting izo period zose zo yabayemo. Noneho nanabishaka abantu nk'abo ngabo, kandi si Kayumba gusa, n'undi muntu wese uri muri public domain. Hari n'undi mugabo Ncyugombwa Joseph Ramuzi, simuvuga uyu munsi ariko nzamushakira igihe nawe, uvuga ukora politiki asa nkaho yihishe, kandi ari icyaha yakoreye abanyarwanda cy'urukozasoni gikomeye cyane, ariko akemera akajya ahantu hagaragara akaba yavuga ko nayo mu by'ukuri bishobotse yaba mu bayobora u Rwanda cyangwa se mu barenganura abanyarwanda, hari icyaha yakomeye atarasobanura. Uramuzi uwo mvuga, kandi ngira ngo naho aragomba kuba yivuga ibyo, sindi bwirwe tubitindaho cyane. Twese rero tuzabigaruka. Iyo tuvuga Kayumba ntabwo mba mvuga umugore we n'abana be n'ubutunzi bwe n'iki, nk'uko abakunze kumvugaho bavuga ibintu bimwe by'urukozasoni, ariko urabizi Joseph, kuva duhuye muri RNC kugeza kuri aya magingo aho turi hamwe mu ishakwe, urabizi ko ntajya kunda n'abantu bambwira banyoheza n'ayo makuru. Mwe murayasoma kubera ko muri mu makuru, musoma za Rushyashya, nsoma Rushyashya, musoma igihe, ntabwo nsoma igihe. Ntabyo ndasoma, byose ndasoma. Hagomba kugira abantu babisoma, kubera ko ibyo byose ni imizindaro ya FPR-DMI. So iyo ubisoma umenya uko barimo batekereza. Ibyo rero uwambeshyera akamvuga nabi, nge ntabwo mba mbyitayeho, ariko ku bintu byo muri public domain, ku bintu byabaye ku banyarwanda, ibintu byakozwe na DMI kuva muri 90 kugeza kuri aya magingo, nta munsi n'umwe Joseph tuzigera duhagarara kubivuga, kuko ni amateka akomeye amwe arimo ibyo DMI irimo gukorera abo batutsi. Iyo nkuru yo twavugaho twatangiriyeho, indi iri ibikorwa by'urukozasoni by'ubwicanyi byo twebwe mu ishakwe twita genocide bakoreye abahutu mu Rwanda bakakorera muri Congo, birimo ibikorwa by'ubwicanyi n'intambara bakora mu karere kacu. None si impamvu tutavuga DMI ni iyihe? Kandi ntiwavuga DMI utavuze Kayumba, ntibishoboka. Kuko urabona ibi byose twatangiye, urabona byafatanye n'ibi by'impunzi, biranajyanye kuko izo mpunzi bazihatiye kuza bagira ngo nyine u Rwanda rubibemwo abatutsi benshi, ariko banakoreshwa kujya kujya kwiba, kujya kwica no kurimbura abahutu, nabyo birimo. Ibyo byarabaye, byagiye biba. hari ukuntu mu manyanga mu rwego rwo kugira ngo nyine abo bose babatera ubwoba, bavuge ko abahutu buri gihe baba bagiye kubica. Hari nka fe ya Mudende. Uyu munsi iyo nza kubona akanya naye kuyizana buriya tukareba nka Kayumba aho arimo cyane, nzamuzanamo cyane. Sinzi niba ubizi ukuntu Kayumba ari muri iriya fe yo kwica impunzi z'abanyekongo Mudende. Nzabizana rwose. Twanabivuze mu biganiro birebire, uruhare mu rwa Bakabarebe na Bakayumba hariya muri Congo no muri biriya bya za Kibeho n'ibindi byose. Tuzagenda tubisubiramo, wenda uyu munsi sibyo byatuzinduye, ariko nasubizaga sibyo byatuzinduye umunsi. Wita ko ari umuyobozi, kandi mbona ko ari umuyobozi koko muri opposition, kungira inama ngo sinkavuge Kayumba. Kuki se ntavuga Kayumba? Kayumba se namubujije kumvuga? Uwashaka umwe hanze aho ngaho wese, FPR-DMI iby'imvuga byose bike, ariko n'undi wese muri opposition ibyo bagiye batuvugaho dutandukaniye n'abantu bo muri ANC biruzuye aho ngaho, ariko ntibyatubujije kuguma kuri message iyo turimo
niyo kuvuga uko duteye, ni ukuvuga uko ibinyoro abanyarwanda twese turwaye kandi duterana, kandi ahanini bishingiye ku muco w'utu dutsiko twagiye tuyobora u Rwanda, ariko bitaretse n'imico mibi natwe twese nk'abanyarwanda dusangiye, kuko iyo ngiyo nizamura utwo dutsiko ikaduha intebe. Ikindi rero nibagiye no kubwira, navuze mu gusubiza uwo munyepolitike, namubwiye nti rimwe twanga kuvuga ukuri ngo kuko abo bantu ngo twe kubavuga kuko barimo kudufasha kugera kuri za objective zacu, kugera ku ntego zacu. Intego zacu rero bamwe zo tuba dufite, ubwo haba hari abatutsi batekereza ko Kagame bazamusimbuza akandi gatsiko k'abatutsi, hakaba rero n'akandi gatsiko k'abahutu gatekereza ngo kazamutsimbuza abandi akandi gatsiko k'abahutu. Agatsiko k'abahutu bafite intekerezo ya MNDCD. Ariko ishobora no kuba n'imitekerereze ya Parmehutu. Imitekerereze ya Parmehutu rega nayo yari racist. Yego. Udutsiko twose twaba dufite dushingira kuri ideology ivangura yiyitirira ubwoko runaka cyangwa se akarere runaka, nyamara baba bagamije gushakisha inyungu zabo binafsi, mu Giswahili ngo ni binafsi, zo kugira inyungu zabo bwite, binafsi, inyungu zabo bwite. Utwo dutsiko tugomba kuturwanya. Urumva ko hanzanga muri opposition muri iki gihe nyine imvugo no kuvuga ngo watuvaniraho Kagame, bigatuma bamwe bafite inyota yo gushyiraho utwo dutsiko tw'abatutsi cyangwa se tw'abahutu, bavuga ngo bakumvikana kuri objective limited objective. Sinzi uko umuntu yagisobanura. No objective limited ni ukuvuga tuvaneho Kagame ibindi tuzirwariza. Yego. Tuvaneho Kagame nyuma tuzirwariza, ariko amateka y'u Rwanda sate muri uko kwigwariza. Kagame uzamuvanaho nyine uhitanye izindi miliyoni 2, ariko ukiriho akandi gatsiko kaba k'abahutu cyangwa k'abatutsi, ubwo se tuzaba tuvuye tugiye hehe? Mu gufata ubutegetsi kariya gatsiko k'abatutsi kanakoresheje mu by'ukuri habayeho kugerageza no ku-exploita, ku-exploita inzangano zari hagati y'abanyenduga n'abakiga, ndetse bakajya bakindura uyu nguyu, hakabamo urwikekwe rukazamuka. Ubu rero uko mbibona n'ako gatsiko ka Parmehutu sinyivuga cyane mu by'ukuri, uko sinyibona cyane nk'uko mbona MNDCD irahari cyane. Nabo indoto zabo uribona ni ukuvuga ngo abatutsi bamarane tubufate. Ni kubibona rwose. Harimo abishimye cyane bakarira amarira y'ingona, ariko mu by'ukuri bavuga bati abatutsi reka bazarwane bamarane, noneho twigarurira ubutegetsi. Gusa bazabugarura ntabwo bizaborohera. Yego. Nabyo twerure tuvuge ko abo bose ari udutsiko turwanya, tuzaturwanya kandi no muri abo batutsi byo Kagame FPRDMI bakoresha nyine ni ukuvuga ngo babanje nyine ibyo ngibyo kuvuga, kubera ko ku gatsiko cyane cyane ni agatsiko k'abantu bari impunzi zo muri Uganda, abo basirikare bari ku gasongero ka FPRDMI nibo batutsi nyine nyabo. Bakavuga ngo ziriya ntuze, bavuga abatutsi bagumye mu Rwanda nyine ngo nabo ni ibisambo, ngo n'imico yabo uzarebe ngo yahindutse nk'iy'abahutu. Nibyo ba Kagame n'abakabarebe babaga bavuga ngo abo batutsi bagumye mu Rwanda ngo nabo bahindutse nk'abahutu. Nibyo urumva niko bavugaga. Bakakora, bari bafite description ngo abavuye muri Zaire bo ngo ni abantu mbese ngo b'indengarenge, ngo bambara amakabutura ngo bayambariye mu gituza, ngo bagakunda ibyo kurya. Muri Zaire, muri Congo. Muri Zaire ngo babaye nka Mobutu, mbese n'ibitekerezo yabo. Ari n'uwamaye igiparu ngo ntuza ngo iba ngo ari masomo mingi na akiri kidogo Kayumba ngo uriko yavuga ngo bafite amashuri menshi ariko n'ubwenge buke abo muri Congo. Ngo na Tumbo Mbere. Na Tumbo Mbere.
tumbe ngo abi Burundi rero ngo nta bantu beze ngo ni intutsi bene za zindi ngo zizi kwirarira ngo bazi ngo bari bazi ngo ziko ngo bari bazi ngo nabyumvise muri abo bantu sinari ndabizigewe ngo bateka amaswime amatawuro amaswime yego bitambaro by'amazi utekereza ko bagira icyo barya nyine baba bitetse ngo bitogote yego kwirarira ariko ngo birarire ngo bakambara neza ngo ariko ngo bagateka ngo abantu bagire ngo baratetse ariko mu kwambara neza ngo akagenda nijoro akarara ubusa uretse ko i Burundi kuko Bugande mwari mufite ibiryo ibyo ari byo byose burya umuntu yabonaga mwe mufite ibiryo ariko i Burundi ku mugani bari bashonje umuntu yarabibonaga iyo bavuye mu Rwanda Bujumbura babaga bashonje n'intuza nizo si ibyo bavuga ku bahutu gusa za cliché za si ibyo bavuga ku bahutu gusa ariko urumva cyane ikintu batindagaho nicyo nyine cy'uko ngo Abatutsi bagumye mu Rwanda bo ngo bari barabaye nk'abahutu ibyo rero n'intuza ni ibyo abantu bagiye bavuga bakora izo za stereotype kuzimenya ni byiza mu kugerageza kubaka indi identity duhuriramo yuko twese turi Abanyarwanda ariko bitabujije uwakumva kwiriye kuba umuhutu wiyumvamo ubututsi nako n'abatwa ntitujya tunabavuga ariko wakwiyumvamo izo identities zindi nk'ukuntu hari n'izindi identities dufata mu buzima bwacu ntacyo byaba bitwaye cyane iyo duhuriye kuri icyo kimwe cyo kumenya ko turi Abanyarwanda dufite uburenganzira bungana imbere y'amategeko kandi Abanyarwanda baba bahisemo ubuyobozi ubwo buyobozi bukadufasha gukemura ibibazo byo tugenda duhura naho uko za generasiyo zigenda zisimburana icyo nyine dukwiriye guhuriraho bitatubujije ko umuntu kumva niba akwiriye kujya mu ndorerwamo agashima ubututsi bwe undi agashima ubuhutu bwe jya rwose icyo nta kibazo ngifiteho ikibi ni ukubihakana kandi ukagenda mu ijoro uzi ko ibyo urimo gukora urimo gushaka guhashya abahutu undi ati ndashaka guhashya Abatutsi ni icyo ngicyo navuga Yozefu reka dusoze kino kiganiro ibyo bibazo bibiri nibyo nagira ngo nsubizemo urakoze cyane cyari igice cya kabiri cy'ikiganiro agatsiko k'Abatutsi bategeka FPRDM uko babona abahutu twasubizaga rero ibibazo byagiye bigera bitugeraho ndetse tuza no gutangiza kiriya kintu kibabaje cyane cy'impunzi z'Abatutsi bo muri Congo ikibazo nacyo kijyanye mu by'ukuri na supremacisme y'akariya gatsiko ka FPRDM nshuti rero mwari muteze amatwi nagira ngo tubasezereho nshimire umuvandimwe Theogene Rudasingwa waje gusubiza ibyo bibazo ndetse waje no kugira icyo avuga kuri icyo kibazo cy'impunzi naho utaha rero bavandimwe ijoro ryiza aho bwije ndetse amanywa meza umunsi mwiza aho bwakeye nkagira uwo nkomeretsa akababara wimpa ijambo ndavuga ibibabaje gusa nkagira uwo mbangamira kavaho abifata nabi akarakara nkagira ibyo shima byiza byo kuririmba nkagira uwo shavuza nta muntu uzaha inkovu ni nshyashya muvandimwe umutima Rwanda ufite intimba
wa